Boss. Iri enoza, iri enoza, iri. Ngiye kubwira umuntu papa azaguha akazi ko mbonye ko mwe n'umuperezida. Banguka kabisa. Numvise ashyiramo ngo uyu mupapa. Byatari arimo aranakora, ahubwo yatangiye. Yatangiye. Mwavuganye amafaranga? Ahubwo benshi kamuvugane wowe nawe. Ubu turi saa 7:30, hari amadosiye mfite hano imbere yanjye atanu. Saa 9:30 wenda, kuko n'ubundi nari mfite uruhushya, nshobora kuza kuba ndangije akazi, ahubwo kuguhamagara kugira aho usanga. Yesu we, indaya yambaye! Uwo mushyitsi niwe watumye mfata gutya mwa. Ibigambo byawe kanura ariko. Kuri kumusekera se?